watugize abahanuzi ngo tuje duhanurira amahanga. Uwiteka nta kiguzi twatanze, ni ukuri ni wowe washatse kutwihera impano, warakoze nabyo turabigushimiye. Ntabwo ujya mana, ntabwo ujya ubeshya, iyo usezeranye urasohoza. Ntabwo ujya ubeshya, ntabwo ujya ubeshya mana, narabibonye, iyo usezeranye urasohoza. Ntabwo ujya ubeshya. Ntabwo usezeranye umuntu inka ngumuha ihene, cyangwa umusezeranye imodoka nyuma umuha igare. Ibyo bikorwa n'abana b'abantu batagira ubuntu, kandi wowe mana yanjye wuzuye ubuntu. Ntabwo usezeranye umuntu inka ngumuha ihene, cyangwa umusezeranye imodoka nyuma umuha igare. Ibyo bikorwa n'abana b'abantu batagira ubuntu, kandi wowe mana yanjye wuzuye ubuntu. Shimwa, ntabwo ujya ubeshya mana, ntabwo ujya ubeshya, iyo usezeranye urasohoza. Ntabwo ujya ubeshya, ntabwo ujya ubeshya mana, narabibonye, iyo usezeranye urasohoza. Ntabwo ujya ubeshya. Yego, nkuko nabibabwiye yuko nje gusura umubyeyi wacu, umuhanuzi wacu, umukecuru Imana igukoresha muri iyi minsi, Nyirakaire Beatrice. Gize amahirwe musanze mu rugo, araho arakomeye. Reka tumuhe ikaze asuhuza abakunzi ba Concord TV show. Haleluya, Amen. haleluya, haleluya, Amina. Imana ishimwe, ihimbazwe. ndabaramukije nje Nyirakaire Beatrice. Yego, mubyeyi Imana yagiriye ubuntu. yego, Imana ishimye. Reka n'ubundi udutangirize n'isengesho ngo Imana ize kutuyobora muri iki kiganiro. Tuje imbere y'ubwiza bwawe nyakubahwa Imana yacu, tuje imbere y'amaso yawe. Uri Imana idakangwa na biracitse, na nyuma ya zeru urakora. Turakwizeye kandi turakwiringiye, twizeye imbaraga zawe, twizeye ubasha n'ubushobozi bwawe. Imana twiringiye, Imana yahanitse ikirere ikadendeza inyanja, iyo Mana niyo twizeye kandi niyo twiringiye. Imana ikora imirimo n'ibitangaza, Imana ikiza, Imana izura abapfuye. Iyo Mana turayizeye kandi turayiringiye, natwe niyo Mana turi gukora muri iyi minsi. Imana ishimwe. Tugiye kwinjira mu kiganiro muri aka kanya. Ni ukuri ndahamagara imbaraga za Yesu Kristo kugira ngo zuruke ziza zidufashe. Imbaraga za Yesu Kristo zihumura impumyi, imbaraga za Yesu Kristo zikiza abarwayi, imbaraga za Yesu Kristo zikura abantu mu nzu y'imbohe, imbaraga za Yesu Kristo zikora imirimo n'ibitangaza. Izo mbaraga nizo twizeye kandi nizo twiringiye muri iyi minsi. Urakoze nyiribihe yuko wumvise gusenga kwacu, ni mu izina rya Yesu. Amen. Yego, abantu benshi bagukumbuye bambaza bati se Concord umukecuru wacu kudaheruka kumuzana byagenze ute? Nanjye nti nyine abari mu turimo twe. Sibyo ndi mu mirimo byobye. Ahubwo uziko nari nzi ko uyu munsi ntaragusanga hano. Ajya ubusibwo kuwa kane wambwiye ngo uzajya Nyagatare. Ni ryari wagiyeyo wavuyeyo? Uzajayo kuwa kane. Agize ugiye kurangurayo ibishyimbo ajya Nyagatare zawe ibishyimbo. Nzaba ngiye gukorera Imana. Nose abantu baguhamagaye mwamenyaniye? Twamenyaniye kuri YouTube. Iyo nkuru yiduhe neza nukuri. Nagiye kuba nicare ndi gukora uturimo twanje two mu rugo. Yego. Numve barampamagaye. Bati twarakubonye kuri YouTube turanezerwa. Yego.
twumva twagutumira kugira ngo uzaze tubane mu masengesho tuzaba dufite. Yego. None ubwo nanjye narasenze nkimara kumva ubwo butumire, nasenze Imana kugira ngo izancire inzira. Yego. Izacagagura imigozi ya shitani, kubera shitani ntaje yishimira kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza. Ariko uko biri kose, nubwo mu rugo bari barwaye, ndi kubona batangiye kuzana akajisho, naye nihebye yuko ntazagenda. None nabonye mutware ari gutangira kuvuga, n'abana bari gutangira gufata agakoma. Ubwo nongeye kwigaruramo icyizere ko nzagenda. Utabimbwiye ko umutware n'abana barwaye? Bararwaye. Bafashwe uteze? Ni amagripe n'ibizamarariya. Ariko wanza nawe urwaye, ndi kubona uyu munsi witonze cyane. Nanjye ndarwaye. Nanjye ndarwaye, nta morali mfite, ariko nta kibazo, ndavugira Imana. Oyihangane, gira morali pe. Aya morali irahari. Hoya humura, barakira mu izina rya Yesu. Barakira, nanjye mfite ibyiringiro. None se yego, nanjye nicyo ngiye kukubaza, gusengera abandi bagakira, nta mugombozi wigombora, we gusengera byarakunaniye? Nabasengeye na bagenzi banje abanyamasengesho, nabo bageze mu rugo, nabo barabasengera. Mfite ibyiringiro ko barakira. Yego. Imana ishimwe cyane. Umurimo w'Imana uretse bagiye bagutumiye, ukaba ugiye kujya Nyagatare. Sundi Nyagatare usanzwe ugendayo cyane bwo bwa mbere? Nibwo bwa mbere ngiye kuhagera, no kugendera kuri telefone. Nibwo bwa mbere uzaba ugezeyo? Kandi Imana yakubwiye ngo izajya gutambagiza? Imana yarambwiye ngo igiye kuntambagiza, ngo igiye kumpa ingendo ngo yeme nshaka imbaraga. Shaka imbaraga ro kugenda ugende. Nibyo. Ntabwo ijibeshye. Ntabwo ijibeshye, umugani w'indirimbo yawe. Ingope yisezeranye irasohoza. Yarabivuze rwose. Ijambo yavuze iririnda imyaka ibihumbi n'ibihumbi, bakarigasohora. Nubwo abarozi banungunika, abanzi bakagira uti, ariko icyo yakuvuze kiba kigomba gusohora. Nukuri. Nose ntibuka dukora ikiganiro bwa mbere, ahubwo twabisezeranye. Reka. Nanjye navuze ni koko, Imana yacu yaravuze ngo igiye kudutambagiza mu misozi, mu bibaya, mu mahanga hose. Yewe nibuka ijambo rivuga ngo ukora ibyo gukiranuka ngo Imana iramwemera. Imana yari yarambwiye iti, umva mwana wanjye, ngiye kugukoresha iby'ubutwari. Yego. Ugiye kugenda mu mahanga hose uvuga ibyanjye. None igihe ni iki ngiki. Yego. Nge tuba turahuye, nta gahunda mfite yuko turakorana ikiganiro, mbona duhuriye ahantu nyine ngomba kugikorera, tuba turagikoranye. None abantu ba Nyagatare be kujya baguhamagara. Ubu navuye mu Musanze, mu Kinigi. Yego. Imana ari ukuntu igira, yabanje yaguvana hano mu Kidaho kujyana mu Kinigi, Musanze, none ubu iraguye kujyanye Nyagatare, ubejo bundi uzumva ugiye Nyamagabe na Rusizi, ubundi komezeho no hanze. Nakuri zabigize neza. Ubu ni kubwira no kujya hanze uzajyayo? None. Naye ninira nkavuga ngo ndagenda hafi gusa. Ipfa kuba ariyo yabivuze. Yego. Mfite ikibazo ndi gukunda kubaza abahanuzi rero. Nta gihe kigeze kigera ukavuga uti, Imana izi mpano wampaye z'ubuhanuzi wazimpereye ikimake, ukumva urazanze? Igihe carageze nyine abantu batangira kuvuga ngo yewe ngo bazamutse, ngo bagiye ngarega data, ngo bageze no ku YouTube. Ngo bageze no ku YouTube, mbese bakatuvuga cyane bitoroshe. Ariko burya iyo umuntu Imana iri kumwagurira, agira impande abantu, amajwi ya shitani menshi agenda ashaka nko kumuca intege. Nawe se uravuga uti, Imana tibisi byo kungerageza, ubundi wasubirana izo mpano zawe? Oya. Nta nabivuga yuko impano Imana yimpaye ishaka. Yego. Hari n'abazishatse barazibuze. Hari abazikeneye barazibuze. Ni benshi dusengera bagapfukama bati dukeneye umwuka we. Imana ntigubahereze. Yego.
ukaba umaze n'umwaka muri gurupe y'abanyamasengesho utari wabatizwa mu mwuka wera, ahubwo undi akaza yamaramo amezi 5 akaba yawubonye yatanze wa wundi umazemo imyaka n'imyaniko. Yego. None se wowe yurebye ubona kuba ufite umwuka wera, kuba uri umuhanuzi bikumariye iki? Ibintu nkunda rero by'ubuhanuzi ntabwo bapfa kutumenyera abahanuzi. Niyo waba uri kugenda mu nzira nuko kubona baturaho umukozi w'Imana. Yego. Ariko mbere umuntu yaragenda gukumva ngo bya bindi by'abashumba ngo ugakebaguza, ariko ubu niyo bavuga kazana nta wakebaguza. Yego. Kubera ko dufite umuyobozi mwuka wera ubu tuyoboye. Ni ugukomeza umuntu akareba imbere. Yego. Beatrice, nuwe mu mama wo muri Bibiliya wumva ufatira icyitegererezo? Mama wo muri Bibiliya. Doruka. Dorokasi. Muvugeho uko umuzi ku buryo n'umuntu utamuzi yagira icyo amumenyaho, impamvu mufatira icyitegererezo. Ariko ni na benshi da. Ni benshi. Duhereye kuri Doruka. Doruka wenda niwe duhereye. Doruka yakoze imirimo myiza. Yadoderaga abantu imyenda. Doruka yadoderaga abantu imyenda, iyo yari imirimo. Yego. Agenda asura abarwayi, agenda hose mu bitaro, yaba afite agasabune ahereza abarwayi, yaba afite utuvuta ahereza abarwayi, yabona umuntu yambaye ubusa akamudodera umwenda akamuhereza. Uwo muntu wo muri Bibiliya Doruka. Yego. Nanje yaramfashije, nanje narabyiganye, ubu ndagenda mu bitaro mva mu rugo iwanje. Yego. Ngiye gusura abarwayi barwaye mu bitaro, haba dafite imiryango ibageraho. Nanje ndagenda, naba mfite agasabune nkabahereza, naba mfite agafuka igikoma nkagenda mu bitaro nkabahereza. Yego. Ariko uri mu mavuta. Amen. Nawe uri mu mwuka. Kuki si urebye ibyo narindi gutekereza mu mutima? Umwuka wacu ni umwe. Uwo ni umwuka Mana, warakoze n'ukuri. Yego. Warakoze ijambo urebye kuri Doruka narindi kumutekereza, natekereje Doruka ntekereza na Esther. Ni Esther nawe muvugeho muri make. Esther rwose Mana yanje nawe yakoreye Imana. Yakoreye Imana neza. Bisaba ngo natwe nituyikorera neza. Izadukorera ikibemeza. Yego. Izadukorera ikibemeza cyemeza ko Imana yaduhamagaye. Nukuri. Abadupinze bazabona ko ari Imana yaduhamagaye. Yego. Nukuri Esther yakoreye Imana, ari umwana w'umukobwa, nezezwa n'abakobwa nk'ubu tujyana kuri YouTube bari gukorera Imana, Imana ibafitiye ibihembo. Yego. Yahembye Esther biranshimisha. Esther yari umukobwa, Imana imukorera igitangaza, yarari n'abandi bakobwa bafite uburanga bwiza. Ariko Imana yacu yagahoraho. Ntabwo Imana yacu yita ku buranga. Haleluya. Amen. Ntabwo Imana yacu yita ku buranga, ahubwo icyo yitaho ni umutima. Ndashishikariza abakobwa kugira ngo bakorere Imana. Batekwijandika mu bitagira umumaro, ahubwo bahaguruke. Yego. Nuko baba baraguhanuriye ngo Imana igiye kugukorera ubukwe bw'umukobwa wawe, kandi ukareba ukavuga uti subu ubukwe ko bisaba amagare za firigo niki. Iyo nkuru yisubiremo neza pe. Ibyo bintu bizava he? Nzabikura firigo, amagare, amafilimi, intebe zo muri saro, ibyo bintu nzabikura. Ariko gukorera Imana ni iby'igiciro. Haleluya. Gukorera Imana ni iby'igiciro. Icyo gihe hari muri corona,
ubwo ubukwe bwasabwaga abantu 15, ariko kubera ko nakoreye Imana neza, kubera ko navugiye Imana, kubera ko urushoro rwanjye rwari amavi, Imana yankoreye imirimo n'ibitangaza, itariki ya 13 z'ukwezi kwa gatatu ibirageze, ubukwe mbone buratashye. Ubwo Imana yari yarambwiye ati ubwo abandi impande yawe ntabwo butashye, ariko ubwo buratashye. Koko amamodoka garaje, Imana yari yarambwiye imodoka mu bukwe, imodoka koko yarazimpaye ndazibona. Nta data wacu nari mfite ufite imodoka, Imana yikoreshereza abantu. Imana ikoresha abantu bafite imodoka koko baza mu bukwe bwanjye kubera Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kubera Imana badutega dusimbuka. Abenshi baravuga ngo basubwo we buzaba, ngo ubusubwo we ubukwe bwe buzaba, ngo ubwo abandi burapfuye, ubwo abandi burahagaze, ngo harya bitwazaga gusenga, ngo yewe ngo nawe ntabwo buza. Ariko kubera nari narakoreye Imana, haleluya, kubera nari naravugiye Imana, Imana yabikoze ku mugaragaro, amahanga bireba. Ubu mwana wanje rwose ubamaze kubyara kabiri, ndimo ni gushima Imana, ndi mu munezero, mbese sinakubwira ubu ndi mu munezero rwose. Imana ishimwe. Yego, Imana ishimwe rwose. Ubona igusezeranyije ubukwe, ubona nta nzira, ubona burabaye. Nta nzira yo byacamo, ariko kubera Imana yavuze. Iyo ari Imana ivuze, atari umuhanuzi ubyivugiye, atari umwana w'umuntu ubyivugiye, birasohora kubera ko ariyo yavuze. Nukuri. Haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, haleluya, amen. Haleluya, Amen. Imana ishimwe. Dufite ibyiringiro kuko n'igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka. Imana ishimwe. Yego, Beatrice, nubuye abantu zigeze uhanurira umuntu kavuga uti Imana nanjye Mana unkoresha, ngo haye icyubahiro pe nukuri bima kukumva nawe kade ukini Imana yankoresheje, eti si Imana wanciye iki kungira umuhanuzi ngahanura ibi bintu gutya bikanasohora. Aho twari turi kubyo baguhanuriwe ubukwe bw'umwana wawe buraba, noneho ibyo wahanuye nawe. Yewe nahanuriye umukobwa wari warihebye, wari ufite imyaka 40, ubu yabonye umusore. Amena. Ndongera mpanurira umudamu wari ugiye guterezwa cyamunara, inzu ye ubayirimo, na n'ubu barampamagara gati warakoze. Imana yakunyujije mu bwo buhanuzi, uzayihorane. Yego, nukuri. Ndongera nsengera umurwayi wari urwaye uburwayi bwo mu mutwe, arakira. Uwo nguwo yicara avuga ati Mana, nubwo abandi bose bagenda, nje sinzava muri groupe yawe. Yego. Nguko ubwo nanjye rero imbaraga ziba nyinshi cyane. Yego, bo turi kugana ku musozo, ariko nzi ko ukunda umugabo witwa Nyakubahwa Paul Kagame, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Ndamukundaga pe, kuko dukoranye ibiganiro byinshi, ariko iyo uri gusenga cyangwa uri kuvuga ntubura kumuvuga. Ubu uramutse ugiye kubona ukabona aje hano iwawe, ko navuga ngo ni Yesu je, mbonye Paul Kagame azi iwanjye, navuga ngo hari umenya ari Yesu ugeze iwanjye. Nukuri ndamukundaga pe. Yego, ndamukundaga kandi narayobona igituma mukunda, nabaye mibereho myiza, mba na mudugudu. Ubwo rero iyo ntabamukundaga ntaho mba narinda, ntaho kiba naremeye kuyobora. Kandi ifondasiyo kugira ngo Paul Kagame amenye ko ukunda ubuyobozi bwe nawe umukunda, nuko bagutora ukemera ukamukorera ibyo yifuza. Ese ubwo wayoboye umudugudu nta kingahe? Nabaye mudugudu nari nsimbuye, bamwe babivuyemo babyanze. Noneho ubuyobozi buti uriya mudamu kuva Paul Kagame yafata igihugu yaza ku buyobozi, uriya mudamu yari mibereho myiza. Mituwere bampaga mituwere yindi y'igihumbi, nakaga mituwere y'igihumbi, ukayigeza aho igomba kushya. Abandi bakabafunga, ariko nje ntabwo nafunzwe ku bwa mituwere. Yego,
bagiye kuza kugenzura basanga mituweli yose irahari. Bati uyu mugore rwose, uyu mugore pe akwiye kuzaba mudugudu. Ni nayo mpamvu nabaye mudugudu, uwari uhari ananiwe batura mugore turamwemeraga. Uyobora umudugudu wa Kidaho? Uyobora umudugudu wa Kidaho. None se ubu tugize amahirwe iki kiganiro Perezida wa Repubulika akazakireba, gira ijambo umubwire cyangwa se icyo umusaba ku buryo arenze iki kiganiro yazakigusubiza. Perezida Paul Kagame yampa amata kuko mbona abamama benshi abaha amata. Yego. Nanjye ndamukundaga, yampa amata nanjye nkaza ndayanywa. Nkibuka ngo kuva yagera ku buyobozi muri uru Rwanda nanjye nari imibereho myiza. Nyirakare Beatrice nayo imibereho myiza mu mudugudu wa Kidaho. Nanjye rwose ukuntu namukunze nawe yazampa amata nanjye nka abana banje ntibabe barwara bwaki. Yego. Nyirakare Beatrice tuye mu mudugudu wa Kidaho, akagari ka Gitega, umurenge wa Cyanika, akarere ka Burera, intara y'Amajyaruguru. Ati rwose Perezida ndi kugusaba amata. Ndi kumusaba amata cyane rwose, kuko ntago wamusaba inzoga, ntago wamusaba iki, uri kumusaba amata. Inzoga sinyinywa kandi ahora dukamira. Imyaka ngezemo nkeneye kunywa amata. Yego. Yego, Imana ibyumve rwose. Nkeneye kunywa amata. Oya Perezida ndamukundaga nta none oya Konkoru wo nabona ko mukunda. None se nanjye dukorana ibiganiro byinshi, ariko mu kiganiro ndumva bibiri byose unamuvugaho ukanamusengera. Nanjye mpamvuze nti gira icyo umusaba pe. Arega ni umubyeyi. Ubundi ninde wamuvuga nawe? Uretse ko nshyiragaho akarusho ni umubyeyi cyane. Ni umubyeyi pe. Naramukunze kandi azaguha amata. Kandi nturi kureba abanyarwanda twese turi abana be. Ubu Imana ishobora gukoresha umwe mu bana be. Ndavuga mu bana be nyine abatuye igihugu cyose, yangiza ayo matuka yabona. N'ubundi Perezida wa Repubulika niwe waba yaguhaye akoreshejwe n'Imana ikanakoresha uwo muntu. Nta kibazo. Imana ishimye. Katugane ku musozo, ahubwo utange nimero, sibyo? Hari uwifuza kuba wamusengera kubwo Imana yaguhaye, sibyo? Ugiye gutanga nimero. Uyu munsi ntabwo turasoma muri Bibiliya. Oya Bibiliya ndayikundaga cyane. Bibiliya niyo yatumye ngera aha hantu. Ntabwo naba nayifashe rero ngo mveho nta kintu mvuze. Oya nta byashoboka. Bibiliya niyo yatumye nicara kuri iyi ntebe. Ego man. Hari ahantu. Hallelujah. Ariko mana nawe cyokora ukundaga guseka di. Ukundaga guseka pe. Ngiri kukushika. Ariko guseka ni byiza. Ni karibu kuri kuniga tutari kuniga. Kuri kuniga rero riri muri Matayo ibice 5. Yego. Ku murongo waho ni wa 3. Ngo hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Hahirwa abashavura, kuko aribo bazahabwa, aribo bazahozwa. Hahirwa abagwaneza, kuko aribo bazahabwa isi. Hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Nukuri hahirwa abakene, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Ariko njyewe ntabwo ndi umukene. Ntabwo ndi umukene kuko mfite Yesu. Haleluya. Mfite Yesu rwose.
ndabwira abantu bakennye ngo ntibaje biyita bakene kuko bafite imana. Bafite imana, kandi ufite imana ntacyo waba ukennye. Ufite Yesu ntacyo wabura. Ufite Yesu amukomeza. Haleluya. Ufite Yesu amukomeze. Ufite Yesu amukomeze. Ufite Yesu amugumeho. Ufite Yesu amugumeho. Ufite Yesu amukomeza, mukomeze. Ufite Yesu amukomeze. Haleluya. Ufite Yesu amukomeze. Ufite Yesu amugumeho. Haleluya. Yesu yiteguye kutugirira neza. Aho abandi babirambiwe ariko twebwe turabikunze. Kandi aho abantu barambirije, abo ngabo nibo Yesu agiye kuza guhemba. Abarambirije, abandi baciyeho, bamaze gucaho, hari ibiri kuza bikabakura mu mwanya, ariko twebwe turarambirije. Imana ishimwe. Ijambo nari mfite ni iryo ngiryo ryo kuvuga ngo hahirwa abakene kuko aribo bazabona Imana. Amina. Imana ishimwe. Ijambo nari mfite ni iryo ngiryo. Rwose iryo jambo ndi kunigana, Imana ari kumpana. Tugiye kugana ku musozo. Wasabye Perezida wa Repubulika amata, sibyo? Ugiye gutanga nimero pe, uwumva wamusengera azaguhamagara. Nukuri. Nushaka kuba yaguha amata azayampereza. Nukuri peri, ukabuguza icyansi cy'amata ukakinywa. Hari waguha inka ikajya gukambirwa, nukuri azayiguhe. Yewe none urangiza udusengere. Mu ijuru hari byose, inka ziriyo. Nukuri nta kibuzeyo. Ndategereza icyangombwa ni ugukorera Imana mbikunze. Amina. Nukuri. Tanga nimero rwose iri muri momo. 078 21 50 69 3. Yisubiremo neza. 078 21 50 69 3. Yego, ngaho dusoze n'isengesho dusengere. Ndagushimye Uwiteka Mana yacu, ngushimiye kugira neza kwawe, ngushimiye ko waturinze, ngushimye ko warinze ubu bwoko buraha ngaha, ngushimye ko warinze na Concorde. Nukuri warakoze kumurinda, nukuri yemeye kugukorera, nukuri aho abandi bananiwe warakomeje, nukuri ndabigushimiye, izina ryawe nirishimwe. Ngushimiye ko warinze Paul Kagame, ntabwo nava aha ngaha ntamukuragije. Ndagushimye ko wamuhaye ubwenge, ndagushimye ko wamuhaye ubumenyi, izina ryawe nirishimwe. Wamuhaye ubumenyi, nukuri ukomeze umuha ubumenyi, ukomeze umuha ubudahangarwa, ukomeze umwambika imbaraga. N'abandi bayobozi bamwungirije, abo nabo tubasize muri sorance yawe, abo tubasabiye imbaraga, tubasabiye inkomezi. Uwiteka Mana ishobora byose, dusabiye u Rwanda n'abanyarwanda, dusabiye ibindi bihugu biri impande n'impande. Uwiteka Mana ishobora byose, abari muri Kongo abo nabo bagereho. Uwiteka Mana ishobora byose, abishira hejuru bacishe bugufi, bamenye ko ari weho Mana. Urakoze Data wa twese, urakoze ko mvise gusenga. Nsenge abaririmbyi, ndirimbana nabo, korari jyana umuco mu izina ryawe rikomeye, uyishigikire, uyambika imbaraga. Uwiteka Mana ishobora byose, ntituje turaririmba ku munwa, ahubwo no mu mutima bibe birimo. Nukuri Uwiteka Mana ishobora byose, watugize abahanuzi ngo tuje duhanurira amahanga. Uwiteka nta kiguzi twatanze, nukuri ni wewe washatse kutwiyera impano. Warakoze, nabyo turabigushimiye. Urakoze ko mvise gusenga, ni mu izina rya Yesu. Amen.